ザボリン社。Nishimwe ko yongeye kutubonanisha kandi n'abanyarutonde twaherukanaga kera mu myaka nibukanya byende ubanza ari wuyizi ni ugifata mu mutwe ibi 2010 niko bambwiye ariko Imana ishimwe yuko twongeye kubonana dufite byishimo haleluya amen haleluya amen haleluya amen hara kandi kanu nungutse haleluya kandi bayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana kandi nungutse hanyuma okay uko duhagaze gutya buri wese ahindukire mugenzi we nabicaye buri wese ahindukirire mugenzi we haleluya amen ahindukirire mugenzi we nashaka mufate ku rutugu nashaka mufate mu kiganza hanyuma amuririmbire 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 ngo ukima makeve
Tuna kushimi ya mami wa chuu Kuka
agaciro gakomeye watuhaye tuzakwamamaza abatakuzi bakumenye imbaraga zawe Mana turagushimiye turagushimiye Mwami wacu Thank you.
Kristo yifuza abantu Kesimira wakumu nabafoni koni Kesimira wanosi ndetse nabagome Oya namisa tuma watoza yemwe yo Eregi imana ya chitanga yo Ado tunize muiteka Hallelujah. Amen. Yesu shimwe. Amen. Hallelujah. Yesu hallelujah. Hallelujah. Yesu. Hallelujah. Sona vai subir, humoriza,
Kwa harama kuibuka, uradufa
Mana na chotwa kushika iyo twirutse ahantu wadukuye Mana mo kubikuka uratufata tudushira mu kuguka Nati nati nani Mana ugiye cyayo cyashyizwe mu Igiye kigeze Sibikora muri
abaririmbyi tubasabire umugisha abandi bakomeze abandi bakomeze binyicarire hano abandi Ndashaka udupendo twonyine mutuzamburesha izirunga azamuka n'umushumba w'itorero rya cyahafi ry'umugabo Alphonse azamushyira mu mavuta y'Imana ndashaka utwo gusa aha shyiramo agasoro numve aha soro te Let's go.
Manuka, Manuka, Manuka.